Nshuti wangu, Ameneba zose kugira ngo mbese nikomere. Mushiki wawe kandi ujya wicara ahantu bazi urasobanukirwa ngo mushiki wawe, ngo mushiki wawe baracyari isugi. Nzamurya amafaranga. Mushiki wawe cyose. Baramurungurutse. Ahubwo wicara ahantu. Ugeze kandi. Ibyo ndi kuba bihagazeho baje kutugona. Nari ngomba uri kurya ukarya n'amenyo. Iyo byarangiye. Kumera nk'aho musaza twagiye kuragira rero. Igihe yumvisha bwanga ari gushaka ikigori njya kumubona. Arya, arya, bakunda arya, bakunda iryo gikomeye. Jesus is Lord. Njya kubona araje ngo nirye ngo nanjye kuri kaza ngira ngo ni ikigori, ariko narya ngo kirakomeye. None bakubwira hari ukuntu bajya kurya, noneho. Ako biriya birusha ibigori. Herukaga nk'aho ari ibiryo. Ibyo byarangiye ikigo cyawe, ahubwo. Mushiki wawe uramubaye, ntakubaye. Ndamuguhaye. Uramubaye, urakibaye, urakibaye. I don't want peace. Urakibaye. I want problems always. Ndakiguhaye nawe niba ukibaye waza mushiki wawe bamara kugira twajya tumanuka tukajya kwa bagize, bamara kumugiza bagahita tukajya tuza tukagira neza, azabigira, uri kumva, bamara kubigira. It was at this moment he knew. Bakabigira, bamara kubigira tugahita nawe nakugize wajundi wasudi wasudi wasudi. Iyo utanga rero kandi. Be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Yaje abagire bari ibiryo byawe byari binabishye. Ibiryo byanjye biryoshye nk'ibyamu. Ariko se umva se, buriya yabaga ko bagaye. Sha, simbizi. Bagaye buriya urabukoreye nacyo ubwoba ko bagajeho ebyo bari ruve kure biba bimeze naku ibyo byarananiye, buriya nuko utabizi iyo byarananiye bari bitatse kubyara, ahubwo kabanze. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Rwose gacundi aho gakombe se wakazanye bari cyangwa urakazana sha utane hehe, umva tubone kubwira hehehe igihe buriya kino cyarananiye wakiriwe. Dore n'ibikombe. Ntabwo nakwemera wakiriwe. Mane ko kukimara mani. Nukurira uri gukurura inama nk'uri nk'inka. Jesu! Njye ntabwo igikombe cyarananiye buriya nuko utabizi. Jesu! Buriya nuko utabizi. Jesus is Lord. Wawe da. Uzi ko uri nk'ucitse gereza. Ariko igikombe kiri muri ki? Kiri muri sosoba. Shisha mugabo utera inda. Iki ngiki ryakiribaze y'ababarata bagatera inda sha. Ngo shisha mugabo utera inda. Ih, narabibonye. Ariko nano wasukamo da. Buriya urakoze kunzimanira, buriya ndaragukunda, buriya njye banyita parujaga, niko ntabyo wari uzi. Njye banyita parujaga njyewe. Njye banyita papa wa Jundi wa Jundi. Wa Jundi, njye banyita parujaga. Ubwo rero iryo zina ahantu ryaturutse, papa Jundi wa Jundi. Yakundaga gukorera abana bandi akamesaje. Ntabwo ubizi buriya wa Jundi wa Jundi. Nkubwire, buriya kwaje kubanza nkubwire, buriya nuko utabizi, ijya mu kiri hano bajya ujya wumva bavuga muri Kigali, ijya mu kiri uhari. Mfite amamodoka, mfite ubwato, uri kumva? Mfite None se ibyombo. None numva ngo ugira ubwato muri ya nyanja yira mu Burusiya. Ibyo ngibyo byari ibyanjye ahubwo. Hey! Ariko nibo Iyo babizi. Ahubwo ndakize nanjye ubu rero. Urakize. Wamenye nge nanjye ariko Eh. njyewe igikoma ntabwo cyo nanakigwa ngo kisha. Urapfa kugerageza. Nuko utabizi, jewe gute nkubwiye, igikoma cyarananiye no Cyakora ku ni kigo cyiza. No ku kigo si igikigo, ibaze. N'ukuntu iyi fu ifite izina ryiza ngo shisha mugabo utera inda. Iyi ni ya yindi igira bagira bahereza abagore babyaye sha. Baba Noneho hari umugabo uherutse kuyigura akajya atinya kukinywa icyo gikoma ngo adakurikiza umwana afite. None ahubwo abagore basigaye banabyara rero, ntabwo uzi ibintu bisigaye bibera muri iki gihugu. Abagore basigaye babyara kugira ngo bafate kuri rafu ya shisha kibondo. Ejo bundi na madamu bari bamuhaye inuzi, abadamu bari bamuhaye Shisha mugabo utera inda se. Bari bamuhaye ifu, ejo bundi bajya kwiyandikisha ngo bazabahereze n'amafaranga y'abana. Ubwo abagore basigaye babyara bose. Noneho nanjye reka nywe, noneho nanjye shisha mugabo ntera inda wa mwana, inteke imukurikiza wagira undi, wagira undi. Umukurikize wa mwana. Nanjye inteke mfata kuri ayo mafaranga. Kagatsi kawe si mwana wako kagucikiye.